Umugora mwiza nshuti bakunzi bacu ikaze kuri wa mwanya tubagezaho amakuru y'iteganya gihe mamwateguriwe n'ikigo cy'igihugu cy'ubumenyi bw'ikirere inji ugiye kubagezaho abandi rusanga amafaranga kuri uyu munsi tugiye kurebera hamwe uko ikirere cy'u Rwanda kizaba kifashe ku munsi w'ejo turaza kujya hanze y'imipaka y'u Rwanda ndetse no ku migabane igiye itandukanye hirya no hino ku isi ku munsi w'ejo masaha mu gitondo biteganyijwe yuko mu gihugu cyacu tuzagira ibicu biringaniye mu bice byose by'igihugu. Ibingibi bikaba biterwa n'uko muri kino gihe mu gihugu cyacu turi mu bihe by'impeshyi. Mu gitondo hagaragara ubushyuhe bwasi cyane nkaho mu karere ka Gicumbi tuzagira ubushyuhe bwa degree Celsius 13. Ibyo bikaba biterwa n'uko mu masaha ya ninjoro ikirere cyacu kiba nta bicu birimo bigatuma ubushyuhe twakiriye mu masaha ya kumanywa bwose bwongera bugasubira mu kirere. Ku masaha y'igicamunsi ubushyuhe buzagenda bwiyongera gusa ibicu byo ntibiziyongera nkuko mubibona mu gihugu hose tuzagumana ibicu biringani. Ahazaba hashyushye cyane ni mu karere ka Nyagatare kimwe n'utundi turere tw'intara y'Iburasirazuba ndetse no mu mujyi rwagati bazagera ku bushyuhe bwa degree Celsius 27 hanze y'imipaka y'u Rwanda. Ariko nanone tukiri mu gace ka Afurika y'Iburasirazuba biteganyijwe yuko mu bihugu bya Afurika y'Iburasirazuba mu mijyi yabyo igiye itandukanye nta mvura bazabona ku munsi w'ejo. Nkaho mu gihugu cya Tanzania ni Dar es Salaam bazagera ku bushyuhe bwa degree Celsius 30 naho i Nairobi aho ni mu gihugu cya Kenya bazaba bafite ubushyuhe bwa degree Celsius 21. Hanze y'imipaka ya Afurika y'Iburasirazuba ariko nanone tukiri muri Afurika biteganyijwe yuko nko mu gihugu cya Ethiopia bazagira imvura ku munsi w'ejo. Kimwe no mu gihugu cya Cote d'Ivoire aho ngaho ni mu mujyi waho wa Abidjan naho bazaba bafite imvura ku munsi w'ejo. Mu mijyi igiye itandukanye hirya no hino ku isi biteganyije yuko nko mu gihugu cy'Ubuhinde aho ni i New Delhi ndetse no mu gihugu cy'Uburusiya aho ngaho ni i Moscow bazaba bafite imvura iringaniye gusa i New Delhi ho bazagira imvura izumvikanamo inkuba. Reka nsoze mbabwira yuko ku munsi w'ejo izuba rizarasa isaa 12:04 za mu gitondo rikarenga isaa 12:09 z'umugoroba. Murakoze gukurikirana amakuru y'iteganyagihe na hejo mugire ijoro ryiza.